turabashuhuje abakurikiye Pastor Peter Musisi official channel. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Twishimiye kuba turi kumwe uyu munsi wa none. Twibwira ko mudukurikira rero mwese abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bari mu Rwanda no mu karere kacu k'ibiyaga bigari no ku mugabane wacu wa Afrika, ndetse n'abari hakurya y'amazi magari, ndetse no hirya no hino mu birwa bikikijwe n'ayo mazi hose ku isi. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Turabashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, tutibagiwe n'abandi bacu dusangiye ururimi, n'ubu tudasangiye ubwoko, ariko dusangiye ururimi rufitanye isano n'ikinyarwanda. Ni ukuvuga nk'abarundi, abanyamurenge, abaturage bo muri Kongo y'Iburasirazuba, cyane cyane abo mu Kivu y'Amajyaruguru, turabakunda. Turishimira abacu bari muri Uganda. Nabonye abavandimwe basigaye bampamagara bari muri Uganda, mu bice by'inkambi za Uganda z'impunzi, abari muri Tanzania, abari muri hirya no hino muri Kenya, nabo bose ndabasuhuje. Ubwo rero tuboneyeho no gusuhuza abafumbira, n'abitwa abavandimwe abo muri Uganda, n'abahororo, abahana bahangaza. Abo bose duhuriye ku rurimi rw'ikinyarwanda. Imana ibahe umugisha kandi ibagirire neza cyane. Turishimye rero kubaha akanya keza, tunezezwa n'Imana yo mu ijuru. Tugiye rero kujya mu kiganiro cyacu cyitwa ubuhanuzi nyabwo, bufite insanganyamatsiko ivuga ngo isi gushira ishyano, bukaba ari bwo buhanuzi nyabwo tubwiriza abari mu isi. Imana ibahe umugisha. Tugiye gusangira ayo magambo kandi niringiye ko biza kudufasha. Kadusenge. Uhoraho Mana yacu, turagushimye, dushima izina ryawe rikomeye. Wabanye natwe, waturinze icyago, waturinze ikigeragezo, waturinze inama z'ababisha n'abagambanyi ku bw'ubuntu bwawe. Komeza ubane natwe, duhe umugisha, uturinde icyago, uturinde ikibi, turinde inama z'umwanzi. Abateze amatwi wahe umugisha, wahe ihishurirwa, wahe umutima ukunda iby'inzira yawe, kuko nimwe mwonyine hari ubugingo. Shimwa ku imbabazi zawe ko wemeye kubidukorera ku bw'ubuntu bwawe. Tubyambarije mu izina ryawe Kristo Yesu Umwami wacu, amina. Bakundwa rero, isi gushira ishyano, ndagira ngo turebe amagambo akomeye dusanga muri Luka igice cyaho cya 21. Ubu turimo turareba ubuhanuzi nyabwo, kuko isi igushije ishyano ikita ku bindi, ntite ku buhanuzi nyabwo duhabwa n'ijambo ry'Imana. Iyo turebye muri Luka igice cyaho cya 20 igice cyaho cya 21 umurongo wa 20 kugera ku murongo wa 31, hari amagambo agira ati: ariko ubwo muzabona i Yerusalemu hagoswe n'ingabo, muzamenye yuko kurimbuka kwaho kwenda gusohora. Icyo gihe abazaba bari i Yerusalemu, abazaba bari i Yudaya, bazahungire ku misozi miremire, n'abazaba bari hagati muri Yerusalemu bazayivemo, n'abazaba bari imusozi ntibazayijyemo. Kubera iki? Kuko iyo minsi izaba ari iyo guhoreramo, ngo ibyanditswe byose bisohore. Abazaba batwite n'abonsa muri iyo minsi bazabona ishyano, kuko hazaba kubabara kwinshi mu gihugu, kandi umujinya uzaba uri kuri ubu bwoko. Amen. Bakundwa, ndanezerewe. Ni amagambo make dutangiranye nayo tuvuga ku buhanuzi bukomeye, ubuhanuzi bw'Imana yo mu ijuru,
kuko abantu muri iyi minsi kubera imidugararo iri mu isi bashaka indagu, kuko iyo abantu baraguriye nibwo bumva yuko batuje, kubera wa mwuka bakomora kuri ba se na ba sekuruza wo kuraguza. Uwo mwuka rero urakurikirana ukajya mu bantu. Ariko rero ahangaha turabona yuko isi igushije ishyano kuko itemeye ukuri, itumvise imbuzi z'Imana. Isi yahinyuye umugambi w'Imana w'agakiza, itanga umwana wayo w'ikinege ari we Yesu Kristo. Aha rero turabona ikintu gikomeye kivuga ngo abangaba ibi ngibi ni ubuhanuzi. Ese muri Bibiliya ubuhanuzi kuva ku murongo wa 20 kugera ku murongo wa 23 bwarasohoye cyangwa ntibwari bwasohora? Igisubizo ni ye, bwarasohoye. Ubu ni ibi byavuzwe aho Umukiza yavuze, yabivuze yerekeza ku kaga kagombaga gushyikira Yerusalemu n'Ubuyuda mu mwaka wa 70 nyuma y'ivuka rye. Ni ukuvuga ngo ubu hashize imyaka 35 hafi aho agiye mu ijuru, hagati y'imyaka 35 cyangwa 37, aho twibwira yuko yabambwe afite imyaka 33. Muri 70 rero ingabo z'Abaroma, ni ukuvuga ingabo z'ubwami butwara isi, bwitegeka isi na bugingo n'ubu, bagabye igitero simusiga kuri Yerusalemu. Yerusalemu ya yindi yigometse igahinyura imbuzi z'Imana. Yerusalemu ya yindi yagerageje kuremenkanya ikabeshya, nkuko twabivuze mu kiganiro cyacu kindi cyitwa ubuyobe mpuzamadini, ikagerageza guhisha no kubeshya abantu yuko Yesu yazutse. Ibyo bikaba ngo byabaye ikinyoma, cyabaye karande kugeza na bugingo n'ubu mu Bayuda. Ariko ab'Imana yahamagaye barizeye, bizere ko Yesu koko yazutse, babikuye ku ntumwa nkuko twabibonye. Aha rero Yesu umenye bitamenyekana kandi n'ibizaba, atanga ubuhanuzi yuko kubera kumuhakana no kutamwemera bagashaka gukomeza imihango yabo, kandi isezerano rishya ryari rije rigamije gukuraho ryari isezerano ryo mu maraso ye, ryo gukuraho ibya kera byari bimenyerewe, kandi ryari ryarahanuwe yuko Yesu yagombaga kuza, ari we bari bazi utoga Masiya, ariko bakangurira ngo bagire bate bamwizere. Aha rero ko bamuhakanije bakanamubamba, nta magambo yabwiye abantu aturutse mu kibazo cyari kimubajijwe kijyanye no kumurikira cyangwa gutaka Yerusalemu n'urusengero rwayo rwari rw'igitangaza rubengerana. Aravuga ati byose mubona nta kintu habe zasigara kuri ndi. Ni ukuri koko Yerusalemu yarasenyutse, nuko abantu benshi icyo gihe barashize, kandi koko ibi byarasohoye. Abagore barafomojwe, abandi barahunga, Abaroma bigaruriye igihugu. Umuntu yakwibaza ngo kuki ibi byababayeho. Ni ukuvuga ngo iyo twebwe twanze kumva ukuri kw'Imana yaduhaye, ingaruka zabyo nk'uko zavuzwe zigomba kudusohoraho. Ariyo mpamvu tugomba kubaho mu buryo bwo kugira ubwoba no gusaba Imana ngo iturengere dukize, tutari twagera mu kaga gakomeye. Ndakwingize rero kugira ngo wumve neza aya magambo. Noneho rero mu kanya turaba tuvuga ku byerekeye isi uburyo igushije ishyano. Icyambere kugusha no ku isi ni ukwanga umugambi w'Imana. Ibyabaye Yerusalemu kwari ukugusha ishyano. Urusengero rwaratwitswe, abantu bagera ku 3,000 b'intwari, abagabo bari bafite inkota, batwikiye mu rusengero bashiriramo 3,000. Bemera yuko rubagwa hejuru, baruhiramo. Nibwo ikizira cy'umurimbuzi Daniel yahanuye cyasohoye, uko cyagiye ahagaragara muri icyo gihe. Ubwo ibizira abapagane bagiye ahera cyane. Nyamara icyitonderwa, ahera cyane bagiye hari haramaze gutakaza agaciro, kuko umunsi Yesu abambwa, umwenda ukingira cyangwa inyegamo ikingira ahera cyane yatabutsemo kabiri, cyangwa se mu Kinyarwanda gisobanutse yarashwanyutse, shwanyukira hagati. Bigaragaza yuko ubutambyi n'imihango n'imirimo yabo byari birangiye, ariko aba resistance kwari kugira ngo bakomeze bakore bya bindi byari bibereyemo. Ibyo ni nabyo tuzazira, kuko dushaka gukomeza no gusigasira imihango y'idini idafite umumaro kandi akiza abantu. Tugashaka kuko idutunze, kandi kuko wera tuyironkeramo ubutunzi kandi tukanayihagiramo. Ibyo bigashaka kugira ngo ari byo dukomeza. Aya ni amagambo bwiriza nibwira ko azadufasha
baba abayobora abandi muri kino gihe n'abandi babitekereza, bamenye yuko tugushije ishyano niba dushaka kumera nk'abayuda ba kera uko bari bari, na politike yabo n'inzego zabo uko zari zihagaze zagombaga kurangirana na Kristo. Niba Imana yubahirizaga hera cyane, yaratumye hatabukamo kabiri umukiza amaze gupfa. Bavuga yuko imikorere yose y'isezerano rya kera yari irangiye n'imihango yabo yose. Hari hagomba gutangira isezerano rishya kuko ryashimangiwe n'abera b'Imana, kuko abayuda bajyanywe ari imbohe bakurwa mu mahanga yose. Uhereye icyo gihe muri uwo mwaka wa 70 kugeza ubuhanuzi busohoye, ubwo Yesu yavuze ngo i Yerusalemu hazasiribangwa n'abanyamahanga kugeza igihe cy'abanyamahanga kizashirira. Igihe cy'abanyamahanga, igihe cyabo cyatangiye muri gushira, cyatangiye mu cya 948. Uhereye icyo gihe habaye akaga gakomeye. Nibwo Palestine, igihugu cya Isirayeli cyongeye gushingwa muri Palestine. Yerusalemu ubu ngubu bavugira aha, igihe cyayo cya nyuma cyo kugira ngo abanyamahanga bivemo burundu kirarimbanyije. Ejo bundi aha ngaha nibwo habayeho gukora gukomeye kwa president cyangwa perezida Donald Trump, ubwo yasoje ubuhanuzi bukomeye, kuko twubisanga ijambo rivuze ngo uko ibyanditswe bigomba gusohora. Ubwo yategekaga yuko ambasade ya Amerika iva i Tel Aviv bakayigarura i Yerusalemu. Ni uburyo bwa process cyangwa procedure igamije gushyira iherezo ku banyamahanga kuba bagisiribanga Yerusalemu. Nyamara ibyo ntibivuze ngo ubwo bigenze bityo Yerusalemu cyangwa Isirayeli yaracunguwe mu buryo bugaragara, kuko Imana umugambi wo gucungura abantu nuko bakizwa, ariko no kugira ngo Imana kubw'imbabazi zayo no ho gushyira iherezo ku bihe ibyo yavuze bisohore. Yuko icyumweru cya 70 ari cyo dushigaje kugira ngo amateka ya Isirayeli arangire, kigomba gusohora, kandi kigomba gusohozwa no kuza kwa Antikristo, kandi kigomba gutangirana neza no kubaka urusengero rugiye kubakwa. Noneho umuzikiti wubatswe hariya hari urusengero witwa Mazikiti Al-Aqsa ugasenywa ugakurwaho. Intambara zibera mu bihugu by'abayisilamu zigamije kugira ngo zibace intege, no kugira ngo kiriya gikorwa gikorwe, kuko kigomba gusohora. Igihe cy'abanyamahanga kirarangira, kirimo kirashyirwaho iherezo kuri Yerusalemu. Igihe cy'abanyamahanga kirimo kirarangira kugira ngo itorero rizamurwe iry'Imana yateganyije. Aha turimo turareba ubuhanuzi nyabwo, kandi bukatwereka yuko isi gushije ishyano, kuko ishyano ryatangiye kugwa uhereye icyo gihe. Niba Imana yarakariye ubwo bwoko, ni gute itarakarira abanyamahanga? Ijambo ry'Imana ravuga ngo ubwo narakariye ubwoko bwanjye Isirayeli, nkanswe mwebwe abanyamahanga. Ese abanyamahanga twebwe ntitizera ukuri, tukaba nk'uko Abisirayeli bari bameze, tukomeza kuba mihango n'amadini no kwishakira amayeri no kutumvira ubutumwa bwiza, twishakira ishema ryacu, tutabaza, tutibaza ikibazo runaka. Niba umuntu avuze ikintu runaka, ntufate umwanya wo kugitekereza, aho ukumva yuko bizakomeza, wumva iherezo ryabyo rizaba irihe. Dore amagambo akomeye aravuga ngo kandi hazaba ibimenyetso ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri, kandi no hasi amahanga azababara ngo bumirwe, bumvise inyanja n'umuraba bihorera. Abantu bazagushwa gihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega cyane. Hanyuma y'ibyo, ubwo nibwo bazabona umwana w'umuntu aje mu gicu afite imbaraga n'ubwiza bwinshi. Nuko ibyo nibitangira kubaho, muzarareme murebe mu ijuru, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwegereje. Kandi abacira umugani ati nimwitegereze umutini n'ibindi biti byose, iyo bimaze gutoha murabireba, maze mukamenya ubwanyu ko igihe cy'impeshyi kiri bugufi. Nuko namwe nimubona ibyo bibaye, muzamenye yuko ubwami bw'Imana buri hafi. Haleluya. Ibera mu isi biratwereka yuko ubwami bw'Imana buri hafi. Ibyabaye kuri Yerusalemu, Bibiliya iravuga ngo bijya babera kabarore. Ibera mu isi
twumvise yuko ngo amahanga hasi azababara, ibintu bigiye kuba nabi, ibibera mu isi, indwara z'ibyorezo nk'uko Yesu yazihanuye, ubugome bwiyongera, abantu kwimura Imana aribyo bigiye kubanziriza antikristo nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Ibi byose bitwereka yuko ni ubuhanuzi bugaragaza aho isi igana, kandi Imana icyo ishaka ni ukugira ngo dukoreshe iyo shansi kugira ngo twihane, tubabarirwe ibyaha, dutsinde kamere, twezwe, dushobore kujya mu bwami bw'Imana. Imana ibaho umugisha. Tugiye kuganira gatoya ku bimwe mu bintu bishimangira ibivuga birimo bikorwa mu isi. Mu isi turimo ntabwo tujya twita no kumenya neza ibiri mu bikorwa kandi bibi. Hari umushinga ukomeye muri iyi si urimo utegurirwa abayirimo. Ni umushinga watangiye mu 1994. Ni umushinga witwa HAP, High Frequency Active Oral Research Program. Uyu ni umushinga ugamije kwivanga n'ibidukikije, kuko ibidukikije ubu ngubu mu minsi mike induru ziraza kuba zivuga ngo bagiye ahantu bita i Glasgow muri Scotland cyangwa muri Ecosse, bajyanwe no kujya kwiga ngo uburyo iyi si bayicungura. Muzi ko ibyo bijya kuba byabanje barabisasira. Abasiyansi n'abashakashatsi b'ingeri zose bifashishije inzego zabo twe dufite ubushobozi, bagatangira kuvuga ko isi igushije ishyano mu buryo bwabo. Ariko ubundi twe tuzi ko isi igushije ishyano ko yigometse ku Mana, ikaba igushije ishyano kuko ibya Satani ari byo bikorerwa inyoko muntu, ariko inyoko muntu ntibimenye. Bababwira ko isi igushije ishyano. Noneho rero bakavuga yuko noneho isi kubera ibidukikije ngo bituruka ku myuka ituruka mu nganda bigiye kuza ngo bikuzura isi, maze bikagenda ngo bikajya bita muri ozone layer, byagerayo bigatangira bigatuma ngo duhura n'ibibazo byo guhindagura kw'ibihe, amapfa akaza n'ibindi byinshi. Ibyo bintu bavuga ni ibinyoma. Ntabwo inganda zigira effect kuri biriya bintu, ntabwo bishoboka. Kandi izo nganda ntizishobora guhagarara mu buryo busanzwe, ko ubutunzi bw'ibyo bihugu byose bufite niho bikomoka. Ahubwo icyo bagiye gukora ni uko bagiye guhagarika ziriya nganda, inganda zigasubira kuri computer, inganda zigatangira bigakoreshwa n'imashini za computer. Noneho imashini zakoraga zisanzwe zikora ibintu tubona zikavaho, ahubwo ibintu hagakoreshwa za computer cyangwa ibyo bita, barashaka yuko inganda zose ziba mu cyongereza ibyo bita digitalized. So digitalized bivuze ko zigiye kuba computerized, ibintu byose bivemo bikorwa n'amarobo, bitagikorwa na za mashini zisakuza, ariko bitwaje imyuka ijya mu kirere bagamije kugira ngo abantu benshi batakaza akazi. Niba mara gutakaza akazi baba bacakara bibi, abandi bapfe, abandi biyahure. Nicyo bashaka gukora, ariko bitwaje mu kuvuga ngo barimo bararengera isi igiye kurimbuka. Ariko igisubizo ni ukuvuga ngo ntabwo ari igisubizo, ahubwo ikibazo ni ukuvuga ngo ese ibyo ni ukuri? Ashwi. Nari mbabwiye umushinga witwa HAP, bubatse station yawo cyangwa station ya HAP ahantu hitwa Gakona muri Alaska muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari ikigo gikora gityo. Icyo kigo ntabwo aricyo cyonyine, birumvikana rero n'ibindi ku isi handi, usibye ibyo kwenda bitagaragara cyangwa bitavugwa, cyangwa se baba barahisemo kugishyira aho ngaho. Ariko ibihugu byose cyangwa ibihugu byose ko biri mu mushinga ni ibigaragu bya system itegeka isi, icyo bita the ruling powers of the world. Noneho icyo bahashize icyuma mu mvugo isanzwe bakita hita, kiri muri uyu mushinga wa HAP, ariko magambo azwi yabo none mu ibanga cyitwa ionized research instrument. Mwongere nsubiremo, cyitwa ionosphere research instrument. So ionosphere ni layer of the atmosphere, cyangwa atmosphere ni ukuvuga ikirere cya bugufi cy'isi kigizwe n'imyuka myinshi, imyuka cyangwa imiyaga
inyuranye izenguruka isi ituma tuba tunabaho. Ko iyo myinshi muri iyo myuka ari kidufasha kudufasha mu kugwa kw'imvura, mu kudukingira imirasire y'izuba n'ibindi byinshi. So hanyuma rero muri iyo miyaga cyangwa iyo myuka bayita ngo ni ifite layers, ni ukuvuga ngo amaterasi, kavugishije none ko twakumva mu Kinyarwanda, amaterasi atunga agizwe n'imiyaga n'imyuka inyuranye. Noneho iyo myuka twavuye ko ari nk'ubuhumekero bw'isi, hari aho hejuru mu birometero nk'ijana kuva ku isi hari leya cyangwa itarasi ry'umwuka ryitwa ionosphere. So ionosphere cyangwa ionizing bivuze gushanyaraza, birimo imbaraga z'umushanyarazi. Icyo gice rero baragitwika, harimo amashanyarazi ubundi asanzwe ya karemano, noneho bakongeramo amashanyarazi ubwabo batwika bakoresheje icyuma cyitwa ionosphere research instrument. Bagifata nk'aho bakoramo ubushakashatsi, ariko ntabwo bakora ubushakashatsi muri iyo myuka, ahubwo iyo myuka bamaze kumenya icyo ari cyo, ahubwo bayoherezamo imbaraga z'umuriro mwinshi. Izo mbaraga z'umuriro zigatwika, noneho ku buryo boherezayo nka kilowatts 10,000 by'umuriro. Noneho ibyo bihumbi, uwo muriro uko iyo ubaye mwinshi, ukaba mwinshi cyane, utuma ku isi hari uburagarikira bw'uwo muriro uvayo ukatugeraho, uje mu buryo bwo twita extreme low frequency. So extreme low frequency nk'uko bivuga ni ukugenda buhoro ku buryo bushoboka bwa particles cyangwa bw'ubuvungukira cyangwa uburagarikira bw'umuriro buva hahandi bukaza bugakwira isi yose. Iyo bugeze ku isi, isi ntisakaye, busanga abantu, mbese icyo bita all animation, ikintu cyose kizima kiba affected cyangwa se gihura n'ingaruka, biza byinjira mu mubiri kugira ngo bibafashe gutekereza icyo tugomba gukora. Aravuga ngo uwo ni Petero umusaza, aravuga ngo bakundwa, uru ni rwandiko rwa 2 mbandikiye. Muri izo zombi imigambi yanjye yari yo gukangura imitima yanyu. Haleluya. Nanjye imigambi yanjye no gukangura imitima yanyu. Petero yaravuze ngo wari gukangura imitima yanyu itarimo uburyarya. Amen. Mucye ko Petero amagambo yayabwiraga nde? Yayabwiraga abigishwa bari barizeye Yesu. Imitima yabo nta buryarya bwarimo, ariko yashaka kugira ngo babwire, aba ntabwo ari abakristo bashya yabwiraga bizera. Nkuko nibwira yuko abari kuri urubuga rwacu abenshi bumva mu Kinyarwanda barugiriyeho kugira ngo buvuge ubutumwa bwiza bw'ubwami. Byo ndabikunda, kandi nta kindi kibakura no kumenya Yesu mukiza. Dore amagambo rero yababwiye ati ngo nabandikiye muri izo zombi umugambi wanjye cyangwa imigambi yanjye yari yo gukangura imitima yanyu itarimo uburyarya, mbibutsa kugira ngo mwibuke amagambo yavuzwe kera n'abahanuzi bera, kandi mwibuke n'itegeko ry'umwami ari we mukiza wababambiwe n'intumwa zabatumweho. Aya magambo ubundi ubutumwa bwiza bivuze kuvuga Yesu yarategetse ngo mugende muhindure abantu bose kuba bigishwa. Niyo mpamvu twita cyane ngo arababwira ngo muhindure abantu bose kuba bigishwa. Mu buhe buryo? Mubabatiza mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka wera, kandi mubigisha gufata mu mutwe bukusu, ni ukuvuga gufata nk'inkusu cyangwa nk'agasuku, kugira ngo ibintu byose mubifate mu mutwe, ibyo yatwigishije byose tubifate, kandi abazakora ibyo ngo ndi kumwe nabo kugeza ku mperuka. Aha rero aravuze ati ibyo abahanuzi bamuvuzeho. Aha Petero yavugaga Yesu mbere na mbere ibisero rya kera uko yahanuweho, kandi akavuga nawe ubwo ibyo yavuze, kuko ntabwo wavuga ibya Yesu gusa utavuze no mu buhanuzi uburyo yari yarahanuwe nuko yari yaravuzwe. Noneho rero akavuga ngo murongo wa 3 ngo mubanze kumenye iki yuko mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi
ba bandi bakobana bakurikiza irari ryabo, babaza bati isezerano ryo kuza kwe riri he? Ko uhereye aho ba sogokuruza basinziririye byose bihora uko byahoze, uhereye ku kuremwa kw'isi. Rero ni ikibazo gikomeye cyane. Ab'icyo gihe abakobanyi no mu gihe cya Petero bari bahari, bavuga ngo isezerano ryo kuza kwe riri he? Petero yandika ibihari hashize imyaka myinshi ntabwo itari ikabije, abantu bibaza ngo Yesu ko yavuze ngo agiye kugaruka ngo ari he? Abantu benshi bari bamaze kunamuka, abakobanyi bari benshi. Ariko rero Petero ababwira ayo magambo. Noneho rero avuga ijambo rikomeye ngo biyibagiza nkana yuko ijuru ryahozeho uhereye kera rwose, n'isi yakuwe mu mazi ikazengurukwa nayo ku bw'ijambo ry'Imana. Petero niwe wamenye yuko isi itameze nk'ameza. Ubu ni ubuhanuzi bukomeye ngo isi yakuwe mu mazi izengurukwa nayo. N'ubu ngubu ku isi muri kino gihe tuzi yuko isi hafi 3/4 by'isi n'amazi agizwe na za oceans cyangwa ocean. Aha rero arakomeza agira ati kandi ngo byabayeho ku bw'ijambo ry'Imana, ngo ari byo byatumye isi ya kera irengerwa n'amazi ikarimbuka. Isi ya kera ni ukuvuga igihe cya Nowa, yarimbuwe n'amazi kuko amazi ni menshi. Nubwo Imana yahagurukije yamira isi yose, kuko atwara 3/4 icyo bita the earth, surface of the earth. Umurongo wa 7 aravuga ngo ariko ijuru n'isi bya none, iryo jambo niryo nanone ryabibikiye umuriro uzatera ku munsi w'imperuka, urimbure abatubaha Imana. Umuriro ugiye kuzatera isi, urimbure abatubaha Imana. Ngo ariko bakundwa, iri jambo rimwe ntirikabisobe yuko ku mwami Imana umunsi umwe ari nk'imyaka 1000, n'imyaka 1000 ari nk'umunsi umwe. Turabona ko Petero arabihuye. Babandi bavuga ngo ese ngo niki, ngo bigenze bite, ngo se Yesu ugiye bakamuvugiye ko atagaruka. Imyaka 1000 ubu ni imyaka 2000. Ku Mana rero ni iminsi 2, ntabwo ari kera cyane. Arakomeza agira ati ari murongo wa 9 nawo ukomeye cyane, nagamije kugira ngo ube ubuzuza ibyo nashaka kuvuga. Aravuga umwami Imana ntitinza isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza yuko iritinza, ahubwo itwihanganira, idashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ishaka ko bose bihana. Amen. Bakundwa, Imana isezerano yasezeranye ryo kurangiza ibi byose igashyiraho ubwami bw'Imana muri Kristo Yesu, ntabwo yaga kurisohoza, ahubwo impuhwe n'imbabazi zayo zirashaka ko nihana, nawe ukihana, nawe wa wundi akihana. Ubu butumwa uwo buzageraho buzamutuma atekereza neza yitonze, yaba uwizera cyangwa utizera, amenye ko imbabazi z'Imana impuhwe zayo arizo zituma tudakumbanywa nuko tumeze. Imana ikatwihanganira kugira ngo dukizwe. Imana yo mu ijuru idufashe kandi turinde. Imana ribaho umugisha. Kugira ngo rukira ahangaha, ndabakunda. Imana ibarindire mu bwiza bwayo. Kadusenge. Imana ishobora byose yo mu ijuru, umurengezi w'ubugingo bwacu, shyirwa hejuru, baranatwe baranabavukiganira n'abazacyumva, kizabigira akamaro mu mitima yabo, tukiriho cyangwa tutakiriho. Mwami wanjye uzabagenderere, maze kizagire umusanzu ukomeye mu gukora ku mitima y'abera. Nuko rero ndetse n'abahamagawe wenda batari biyunga n'itorero ryawe none, ariko bazareshywa n'iki kiganiro kugira ngo bihane. Nuko rero tugire neza, uduhe umugisha, tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Abashaka rero kuza kuvugana nanjye bashobora kuza kumpamagara kuri 0788 50 60 76. Iyo nomero yanjye rero kuri WhatsApp. Aho kuri diaspora bo bafata
ikimenyetso cyo guteranya, bagashyiraho 250, 788, 50, 56, 76. Murakoze. Imana y'umujuru umugisha. Amen.